Banyarwanda banyarwandakazi, inshuti za shene amashira kinyoma, turabashuhuje twongeye kubifuriza kugubwa neza no kugira umunsi mwiza. Inkuru tugarukaho, inkuru irimo kuvugwa cyane ni y'umubyeyi w'umudamu Idamange, ukomeje kugirirwa akarengane kubera ukuri kwe, kubera kwamagana ikibi gikorwa na kariya gatsiko kayoboye u Rwanda muri iki gihe. Nk'uko mwabikurikiranye ejo, madamu Idamange yaratewe, aterwa n'ibisumizi bya kariya gatsiko, aterwa iwe mu rugo ku gicamunsi. Muri bubibone ku mavidewo turi bubahe uko byari bimeze. Bamugabyeho igitero, bohereza abapolisi benshi, wagira ngo bagiye gufata ikihebe cyo mu rwego rwo hejuru. Umudamu witwaje bibiliya, umudamu uvuga ati intwaro yanjye ni bibiliya, niyo ndwanisha, aterwa n'ibatayo y'abapolisi bitwaje imbunda, bambariye urugamba. Ni ibintu biteye isoni. Kariya gatsiko nk'uko mubizi ni agatsiko gakoresha iterabwoba ku buryo n'umwana w'igitambambuga cyangwa isazi bayereka imbunda, bayereka ibitwaro bya kirimbuzi. Ntabwo twumva ko byari bikenewe ko hagenda abapolisi bangana kuriya, mubabone kuri aya mavidewo muri jaride hasi uburyo banganaga. Banyarwanda banyarwandakazi, uriya mubyeyi Idamange yaravuze ati muhaguruke murwane uburenganzira bwanyu, ati ingaruka ndaziteze ubwo mvuze ukuri kose. Yavuze uburyo agatsiko kagerageje kumugura, kamwoherereza ya nkotsa, wa muzindaro, undi wacukuraga imisarane, uriya Bamporiki, cya gikoresho, ya vuvuzera y'agatsiko, ngo ijya kubaza Bamporiki, ajya kubaza Idamange icyo yifuza kugira ngo yo kugumya kuvuga ubutegetsi nabi. Idamange arabatsembera, ababwira ko adashobora kugurwa. Amakuru arimo kutugeraho rero nuko ubu ngubu agatsiko karimo gukoresha abahezanguni mu buryo bwo kwangisha Idamange rubanda no kubereka yuko ari umusazi, ari umurwayi, ari umuntu wataye umurongo. Tukaba muri ako gatsiko hari abo twamaze kumenya. Hari umuhezanguni ufite radiyo yitwa KNC, ni radiyo televiziyo. Uyu muhezanguni uzwi ku izina rya Nkuriza Charles, radiyo ye televiziyo irimo gukangurira agatsiko kakora uko gashoboye kagafata Idamange, akajyanwa Indera, agaterwa ibishinge nk'ibyatewe Barafinda. Uyu muhezanguni tuzi ko afite radiyo televiziyo KNC, tuzi ko ari nawe ufite ya kipe ya Gasogi. Ubwo rero abo bahezanguni mubamenye, abanyarwanda abanyarwandakazi, mu mpinduka n'abariya bose imakiye bafashe umwana w'umukobwa ngo nuko avuze ibitagenda bakajya kumwandagaza ku mbuga nkoranyambaga. Abo bahezanguni bose mubamenye. Ntabwo nirirwa mvuga uriya wiyita Peter Maheru we, wa muhezanguni ngo wigize ngo umushakashatsi, ntabwo ndi buvuge n'izina rye ritantera umwakunzi ko yiyita Peter Maheru ku mbuga nkoranyambaga. Abo bose mubamenye, ayo maradiyo arimo gukangurira urwango kuri Idamange, umwana w'umukobwa uharanira uburenganzira bwe, umwana w'umukobwa urwanisha ukuvuga ukuri. Mubamenye abo ngabo, igihe gikwiye bazabibazwa. Muzi, mwabonye ibyo ibinyamakuru bibogamiye kuri leta birimo kwandika. Igihe cyo cyari cyanamubitse kuko bari bafite umugambi wo kugenda bakamwica, ariko abaturage bahise babibona, noneho umugambi wo kumwica uburijwemo, bahitamo kumufata baramufunga. Ntabwo tuzi uburyo afashwe ubu ngubu, iyo bamujyanye, cyane cyane ko aba bahezanguni barimo Nkuriza Charles n'iriya radiyo ya televiziyo barimo gukangurira leta y'agatsiko kujya kumujomba ibishinge, bamwita umusazi. Ibyo byose mube hafi, mumenye ko Kizito yaraducitse, ariko Idamange, banyarwanda banyarwandakazi, ntaducike. Duhaguruke dushyire hamwe uriya mwana w'umukobwa, tumushinganishe, nibiba ngombwa amaraso ye nameneka, kariya gatsiko kazayaryozwa. Twizere ko batatubwira ko yiyahurishije amashuka, twizere ko batatubwira ko yiyahuye muri gereza, twizere ko batatubwiye ko yaragiye gutoroka bakamurasa yambaye amapingu, agiye gutoroka, agiye gusimbuka imodoka. Ibyo byose turabirambiwe banyarwanda banyarwandakazi. Ikindi kandi ikintu gitega amatwi, hari abantu bashyigikiye impinduka mu Rwanda, twese dushyigikiye impinduka mu Rwanda, barimo gushuka rubanda, bababwira yuko rubanda ari rwo rwonyine ubwarwo rushobora guhaguruka rugakora kuri agatsiko. Ari agatsiko kadasanzwe. Rubanda niruhaguruke rujye mu rugwiro, rubanda niruhaguruke rujye mu mihanda, ariko ntibihagije uvuga ngo ntashyigikiye intambara, igihe ariyo solution ya nyuma isigaye. Uwo twaramwamaganye, mufashe rubanda ruhaguruke, munashyigikire ziriya ngabo za FRN zatangije urugamba mu majyepfo,
twose igitutu umwanzi, ingabo za FPR zahaguruke zijye gutabara aho umwanzi araba yibasiye abaturage, maze kariya gatsiko tugakureho tugasezerere. Icyo kintu ni ingenzi. Twongere twamagana abantu barimo kujijisha rubanda bavuga ngo utu kwamagana birahagije, utuntu barimo gupfundikanya turahagije. Kariya n'agatsiko kadasanzwe. Abanyarwanda nibahaguruke, revolution ishyigikirwe, urugamba rw'amasasu rushyigikirwe, kuko nta yindi nzira isigaye. Kariya gatsiko ntimugabo rwaho katatumaraho. Abanyarwanda ni ngombwa ko abanyarwanda batabarwa impande zombi. Iyi muruza umwana w'umukobwa yadusigiye idamange yaravuze ati abipfumbata u Rwanda rw'ejo ntimuzaruryaho, abipfumbata barebera gusa turabamaganye, muze duhaguruke twese dushyire hamwe, dutangize umugozi umwe, turwanye kariya gatsiko. Abaheza nguni nta mwanya bafite muri kiriya gihugu cyacu. Dukeneye abanyarwanda bashyira hamwe kugira ngo tugire u Rwanda rwiza, maze tubane mu mahoro. Abanyarwanda abanyarwandakazi, muri bone amavideo uko bagiye gufata umwana w'umukobwa utwana turira, uburyo abana bari bahahamutse, ibyo byose murabona ku video tugiye kwashyiraho, ariko tubabwira tuti igihe ni iki duhaguruke kandi turwane uburenganzira bwose, kandi ari uri mu gihugu, ari uwahunze uri hanze, buri wese nagira icyo akora, buri wese ntahaguruke. Ingabo za FPR turababwiye tuti igihe ni iki, nimuhaguruke mutabare abanyarwanda ku isi hose, muhaguruke buri muntu agira icyo akora, ntihagire uwipfumbata. Mufite ubutunzi nimukoremo, mufinanse abantu bari muri revolution, mufinanse urugamba rwa FPR. Twese duhaguruke twibohoze kariya gatsiko tugasezerera. Abirirwa bahana utumesaje utugambo, abo ngabo turababwira tuti ntibihagije, mugire icyo mukora, mushyigikira impinduka. Igihe ni iki. Agatsiko ka Papier karimo gukoresha abaheza nguni n'amaradiyo, arimo kugenda yagisha idamange, agoreka ibyo yavuze, amuvuga nabi, ariko ukuri kurazwi, twese hamwe tuzatsinda. Murakoze rero, reka tubashyire aya mavideo murebe uburyo agatsiko kagiye gufata umwana w'umukobwa, umudamu idambange, urwanisha Bibiliya, urwanisha ijambo ry'Imana. Muhumure kandi mushyire umutima hamwe. Igihe ni iki, iby'agatsiko bigiye kurangira. Arihe we maberenyo maberenyo gasikore ndakubena uva kuki bamanukiraho nibi nibazi barebe kuki bamanukiraho. Bro, umuve uwo muntu wakaje ku gipangu ni manako aje kudutwara mudutabara. Ndagukubita rafiki gatwe, ndabakubita rafiki. Look, the cops are here. Everybody's in the street. Look, we're in big trouble right now. If you can save us, just save us. Arihe we maberenyo maberenyo gasikore ndakubena uva kuki bamanukiraho nibi nibazi barebe kuki bamanukiraho. Look, the cops are here. Everybody's in the street. Look, we're in big trouble right now. If you can save us, just save us.